Mana we, ibi bintu ndabirambiwe, Mana yanjye ndabirambiwe, ubuzima ndaburambiwe, runo rugo ngomba kubuvamo pe. Nimba amafaranga naje gukorera nayabonye, ubuzima sinabugumaho. Reka nze njye gushaka Sonia aze dutahe, kuko ubu buzima ndaburambiwe, ntabwo byakunda ko nguma muri ubu buzima rwose. Ngomba gusubira mu rugo nkajya gufasha mama guhinga. Sonia ngiye kumureba pe, kubera n'ibibazo nari nibagiwe no kukiga. None se Bera byagenze ute? Ibibazo byanyishe, bari abakire dukorera n'abana babi n'abagome. Tekereza gukorera abantu ntibaguhembe, ubu se uri kubona i Kigali twarayijemo kuyimaramo iki koko? Nese ko naherutse nkurangira akazi, uriya mugore nawe reba imyenda y'abandi wambaye, imyenda y'abandi wambaye iragukora. Njyewe mabuja nta n'uruhari. Naho risa ni ngombwa ngo wambaye imyenda y'abandi. Ku isoko ndavuga ntego ko hari abasore hari hirya baba bari kugenda bandeba, ndavuga nti najya kwambara bya byenda nakwemera. Tukambara imyenda y'abandi. Ngomba gushyiramo we nkagenda nkasa neza. Umva ngiye ngo mbabarira cyane, ruriya rugo ngiye kuruvamo. Uraruvamo ujye he? Ndasubira iwacu mu cyaro. Uzi ko iyo gahunda nanjye nari ngiye. Umva ndasubira iwacu mu cyaro, sinabivamo. Ahubwo njye naratekereje ndavuga nti umva Soni njye ndabirambiwe. Ni ukuri nubwo iwacu ari mu cyaro, turya ibijumba n'ibishyimbo ariko tukiberaho neza dufite amahoro. Ibintu by'i Kigali ndabirambiwe Soni, ndabirambiwe, njye ndabirambiwe. Njye ngiye kwitahira, oya nta bintu byo kwihangana. Aba mabuja b'i Kigali ni abana babi Soni, ni abana. None se tuzajya Kigali twarazanye ko nutaza ngo dutahe ndagusiga i Kigali, nzemera njye gufasha mama guhinga tuze turya ibyo twiyejereje. Reka bino bintu ntabwo ndi burya mu gitondo nasize ntetse bari bantumye ku isoko kugira ngo mva njye nutinda urasanga nigendeye Kigali nayirambiwe, mbabarire cyane. Dusanzwe duhurira niho turi buhure, ugiye gusanga ntacyo yari hepfo nutinda njye usanga nigendeye iminota 5 mbabarire ubanguke. Mana we Soni njye ndigendeye nutinda urasanga nitaye iwacu, birakureba cyane. Imari nziza. Abakiriya umunsi barangurira pe, mfite imineke myiza irasa neza. Abakiriya muze mungurire mfite imineke myiza. Mana we ngiye mba ndi gucuruza kandi ubu hanze aho wasanga hari abakobwa birirwa bagenda mu muhanda ngo nibacuruza agataro kandi bigira amafaranga ndabasetsa. Ibintu nabigiriyemo umugisha, niyo mpamvu gusenga ari byiza. Nanjye sinzareka kujya njya gusenga kuko Imana iba yampaye umugisha kubera kujya gusenga, kujya mu materaniro ni byiza cyane. Gusa we yatinze kuko n'ubu aracyariho gusa kuko ari kubona turi bugere mu cyaro ryari yambabarira akaza kuko ngiye ubuzima bw'i Kigali mburambiwe, ndaburambiwe. Gusa ikintu kimbabaje nuko navuye mu cyaro mbwiye mama ko ngiye gukorera amafaranga kubera n'ubukene twiberagamo, nzi ko nzamugurira igitenge none uko naje niko nsubiyeyo. Gusa koko azabyakira ate koko mama? Abanyakigali ni abagome, gusa barampemukiye. Hari ahantu nakoreraga ni abana babi, naje i Kigali nzi ko ngiye kugira ubuzima bwiza none biranze, sinzi ukuntu nzabigenza kuko birambabaje cyane. Naje i Kigali nzi ko ari abantu beza none nta bintu byiza nahabonye pe. Gusa n'undi muntu uzagambira kuza i Kigali muzi sinzatuma ahaza pe. Nta kundi reka mve muri abo bakire sha, wenda Imana hari ukuntu izabigenza natwe ikadukura muri ubu buzima bubi. Imana tukadukura muri ubu bukene kuko birababaje cyane pe. Kansange mama njye guhinga nyine nako. Mbere we wari urihe? Ako si ubwo nkawe ko rege twane gahunda. Ese ko nakubwiye ngo wicare handi hirya uzamuka kaka. Watinze unyicaza ahanga ari amasaha yose. Ubundi bibazo umuntu aba afite ntabyo ubuzi. Ariko se natinze ntabwo nakubwiye ngo wicare hararuguru uzamuka. Ubu ufite ubutesi waradamara uzwa yanga iwanyu muri abakire. Nta butesi ntabwo. Twavanye mu cyaro none wageze i Kigali wigira mbabarira ubuzima bw'i Kigali ntabwo babonye ukuntu abakire batwirukana bameze. Nuko naremye. Shambabarira ujye ugabanya ubwo butesi. Ko nari nakubwiye ko ngiye kujyana ibintu bari bantumye nari kugenda ntabijyanye. Bagira ngo ngiye nabyibagiwe kubera ibibazo mbabarira cyane. Nakubwiye ngo uzamuke ugende wicare hararuguru ruguru yo mu rugo. Ubu amafaranga barayaguhaye ngiye ko nshimye ko banyambuye nanabyakiriye. Bayampa maze umwaka ninginga. Mabuja arambwiraga buri munsi nzagwa ku 10 nzagwa ku 10 ngo hano si urya ukanywa ngo hari ikibazo ufite nambwira n'umukecuru ararwaye ngumva ngo nzagwa ku 10 zabaye sisoni nanze ko nawe basi ugiye no kunguriza. Reba twatura umuntu twanjye natubwiye ko nzatugurira inkweto natugurira uniforme none subiye nani ijana mfite shana kubeshya habe n'igiceri sinzi uko tubona itike ahubwo tubona itike soni nkabanje nta natwe ngiye guhaha turabona itike gute nese ibyo biri basi bari kubiguha nari kubabeshya nti wenda amata mwana ashaka amata bakama nkajya ku muhanda wose basari na bitanu twera tutegereje nikaragira n'amasi ukuntu nabigere mu gasharu gute ngo nyine turagenda n'amaguru aho bwije tuzajya tugenda turaraho mpaka tugeze. Basi basoni niko ko muri aho bimeze bite? Banguka se nyine wikomeza gukuvugisha amagambo menshi. Dore twari tugiye tutanakubonye. Twari twanakubuze ngo tukuzagukumbura. Yewe niko nahoze ndi kwizamu ari ku kigo nkajya mbona abantu bicaye hano begereye bihorera ibintu byatubayeho noneho ntabwo ari ibyina ibiki se ahubwo ko mbona nazi uko nahoze ndi ku kigo hariya nkabona abantu baricaye ndavuga teka mbegere ako se nkahura n'ibibazo gute muba mu ngagari kweli ingagari se zirishyura najyewe umuzamu ni njyewe byakabayeho ariko se shaka do waretse kutuvugiraho ko waretse kutuvugira bari abakire twabanaga nabo ni abana babi badufata nabi ni abana babi twisubira iwacu mu cyaro kuko ubuzima wacu na Sonia se maye nka azi umwaka wose azi kumara umwaka wose umuntu ataraguhemba batabahemba gusa nibyo naje gushaka umva none njye nkubwire njye bazagurishije ijambo banza wumve njyewe nibyo biryo bavuga njye nta nibyo bamaga ya myumbati naryaga iwacu mu cyaro byabijuru n'ubundi nibyo bangaburiraga nk'imbwa zabo ngo bivuze ko nanjye wajya kunzanira ku byimbwa nibyo amabuja babaga basigaje buranaguhaga okay kuri njyewe nta kibazo ariko se si wowe ubiteka iyo ujya ubigika mbabarira inyama barazibara urumva ibirayi bama nabyo mva niko none umwanzuro gusubira mu cyaro tukajya guhinga tukagira ibijumba twishimye none twakora n'amahoro ariko baza Soni ukuntu yajyaga aza agasanga netse bamagaze hejuru bancira mu maso banankubita mbega umugore reka reka mu rundi inshuti yanjye twagukundaga ntabwo twakwangaga ariko pe mva nkubwire umwanzuro twawufashe turagiye ni ukuri nanjye ndabakunda n'ubu ariko mwakihanganye mwuka byanyu wakihangana gute ariko wowe umuntu umaze umwaka utahembwa nimugerageze wenda nk'ukundi kwezi murebe ko ibintu ndambiwe agasuzuguro ndakarara ubundi akujyane niba ujyana nawe Bella n'ubundi wamurumva ngewe iryo kosa ntarikora ndabitaramuki igumira muri Kigali tuzajya tuvugana kuri telefone ariko twe wapi twarambiwe rero ubwo niba mutashye nanjye nugutaha none nubwo mwari mununze nubwo mwamaga ibyo bashigaje agacupa njyewe mabuja hari ugakumerera nabi nkatwera njyewe mba ndinze hara yaba yambwiye kujya kurinda ku kigo abana badakubagana ariko muri umva nkubwire twagukundaga wari inshuti nziza man nose niba ariko wapi reka twigendere mwakihanganye ukwezi kumwe mwihanganye turakumara hehe uramwihanganye ukwezi kumwe ariko muri uzi ko utari kumva ikibazo cyacu mwihanganye ukwezi kumwe mwihanganye haguruka tugende ntabwo uri kumva ibintu turi mwihanganye ukwezi kumwe twazaza reka twigendere banze kudusiga ngendigendeye uzasigare muri Kigali ukomeze ukiyemere bayi bayi inshuti yacu bayi umva se uzaronke bayi umva mbabwire bayi umva bayi twagiye umva mbabwire Sonia umva mwambabariye koko oya bayi twagukundaga usigarire muri Kigali yewe umva basi mugaruke mbabwire wowe ugira ababosi beza bayi. Yewe ako si Soni mwanyumvishe reka twigendere twagusezeye si ikibazo dufite basi nzajya nza kubafasha umubosi mwiza ntitwakubwiye ababosi nzajya nza kubafasha rero twe twitahire twisubirire mu cyaro tujye gufasha ababyeyi guhinga sibyo bayi sinzi impamvu ukomeza utubwira uradushira abamabuja bawe se basi barebe mukabyara Mama ako si ibi ni ibiki mana nawe mana mbanze nawe udashaka kugomba muri ino Kigali ba Damascene na ba Eric bahoze bahakora bakanyihera ibiryo baharagiye nabari abakobwa nari maze gukunda baragiye nanjye ndahava mbega kumiro mana yanjye nanjye Kigali cano wakanayo ni ukuri pe nanjye ndagiye nzajye mpinga ibijumba yo mu cyaro nanjye ndagiye pe. Ariko bose nawe nakubwiye ubundi njyewe nari ngiye kwirebera bisiyayi ariko bose njye nibyo nari ndi kukubwira njye nagiye kwirebera bisiyayi kitari ibintu byo gutaha mu ntara nta nubwo biba biri kujyamo neza buriya rero ibintu byo mu ntara nabyo biba bikikije. Irimo abana beza, irimo amazi amenenwa n'abayashyizemo na style, agiye kwirebera amagare. Sha, mwe muzapfa mutayabonye shampiyona y'isi izagaruka muri Afurika. Amagare muri Afurika. Kumva fazi yatsaranye ngari gushaka kukuvugisha. Nge nzabikubwira koko ngeze ryari. Amazi yararimo aribarangura muri rompuwe nkabona ari kuza. Oya, ibyo bintu we byibone. Ah, yego rata. Business iri kugenda se. Uko ndashaka kumva. Uretse ubona yindi gushaka imbuto 700 za pizza z'inturusu wumva rata. We muretse noneho we oya iri mu gihombo ejo muri nahombye imbuto 400 za sipure miliyoni 3. We nshakira imbuto 700 z'inturusu urumva za miliyoni 2 babwire ko izindi 3 nzazibaha nahageze. Njye nicyo nari nkiri kukubwira umva rero gakunda kwiyamye urumva oya uretse nako nyine urumva nari mbahamagaye ndababonye rero urumva twakunda ubona ikintu kikagukora ku mutima ngiye n'impyiko muzigize urumva nyine ni kwa kundi nyine ni urugero kwa kundi nyine umuntu atanga urugero ku kintu nyine bavuga umuntu kwa kundi nyine bavuga ngo igiti kigororwa kikiri gito nese ko bavuga ku muntu nyine urumva bari igiti nyine ni umuntu none ngenda bavuga oya nyine ni urugero nyine ni kwa kundi none ngenda twese uri gutangira ingero oya ingero nabahaga ku bindi bintu nyine none ndababonye iki nyine uduhagaritse mbere nawe nyine ndababonye mu nkora ku mpyiko n'umwijima n'ibihaha urumva n'umutima ariko muriho tu ngaho ye tugukoze ku mpyiko no ku mwijima se akabona ubu Kigali murasetse tubwire ibyo ushaka kutubwira twigendere rero bizima cyatari bizima impamvu ituma uhagarika abantu mu muhanda nyine baratubwira ngo urumva inshuti iva ku nzira nanjye rero narindi ku nzira rero urumva mu kanya nari ndigera ndi kumva no mu byatubwira ubundi ku ntego twigendere ukomeza kuduhagarika mu muhanda reka ndase ku ntego gira vuba nyine ntabwo ndayishobora urumva rero tubwire fa twigendere we umukozi wanjye yarambwiye nyine make kandi muri kampani abakenewe n'ikintu bita gender balance buriya ari nk'abagabo nka magana angahe abakeneye n'abandi bagore nyine ku buryo biba biringaniye ese wa musore mwibyo ngibyo uri kutubwira ubundi biratumarira iki kampani yawe iradufasha iki mu buzima? Kampani yanjye iri gutanga ibiceri byiza cyane ko nyine ni ibiceri se bijyanye n'ibi urumva n'amafaranga nyine urumva gender balance nyine ufite aga kampani yewe turayaguha twe tunaguhemba mbere yuko utangira gukora ufite kampani mva nkubaze uhemba umuntu nta kintu yagukoreye umuntu umuhemba nta kintu yakoze araza gusaba mukata musinya amafaranga mukamuha nyine umva akantu akazi ukuntu gapanze yewe mfite aka branch nyine urumva ka pipinyi noneho turi gutangira turi gushaka abakozi ndababonye numva twabashyira muri kampani yacu cyane ko atari n'akazi kavunanye ku bantu b'abakobwa iyo nkuru irashimishije tubwire neza rero niyo mpamvu aha kubera ukuntu bimeze rero hariya nayo mfite agapipinyeri Rutsiro ariko reka ngashyira hafi y'umujyi haburiya kabashoza ni haba ari sawa aha kari kabashoza mfite dutatu ariko reka mbajyane muri kamwe ka kabashoza niwe waje tugiye cyane ako kantu niko nari ni do ndiko ndagenda bivuze rero ko ugiye kuduha akazi do musururu moja niko turi umva rero uzaduhemba ngahe gutaha aha mushaka ngahe kuko iyo hajemo abako aya mafaranga ariyongera wowe nawe waduha ngahe aha nabaha nk'ijana buriya ntibyaba ari ibyo byaba ari make kwani twakoreraga 200 erega nabyo ntabwo ni 100,000 ntabwo ari mwe mwese ni 100 so ntazaba ntwara ega yusiya yari iryoshye yari amavuta avanze n'amata ariko nabantwara nanjye nzamuhemba sinzabishyura mana we bera we twongeye twariye 100,000 wana ugura rero uyise wumva uyagaye kuko wumvisha 100,000 ubona isi itambo gatanu nk'ugora wambaye isheri ndakwiye nawe wavugishijwe ndumva ahubwo wayagaye mu bwonko bavugisha ntabwo bavuga banavuze menshi niyo mpamvu mba ndi kuvugishwa umva amafaranga tuyafata urayakorera mu buzima bwawe n'umunsi wawe ntabwo ndayakorera ariko uriya muntu wasanga ari umusikamamana ashaka kudutuburira ese wabibwiwe n'iki kandi umusikama ese abantu b'i Kigali n'abatubuzi urase yavuga ko ari uw'i Kigali yavuga ko ari uw'i ntari muri Kigali ari muri Kigali ariko tugenda ahubwo tugenda amafaranga ashaka kumufasha ngaho rero reba ahantu ageze yego sindayakorera ariko ndi kumva uriya muntu nari kumwizera niyo mpamvu umuntu udafite gahunda aragutitiza akagwakiriza reba ahantu ageze yigendera umva mani ngize akabazo gatunguranye nawe wabyumva ngeze i Kigali. Kigali nje kwirebera amagare nkubitanye n'ibyana biryoshye bisa bite inzobe rutuku narebe inshyiraho izo tarani ese ubu koko ko ngiye kubarya mbajyane mu cyaro babanze bakore muri kiriya gipipinyeri cya bosi tutamusangira nzaba ndi kuyarya.